Zimani Guhaye Ingabire Yigiciro Haza Guhindukira Umugisha Ibyishimo Ndetse N'Amahoro Ibyishimo ndetse n'amahoro Niwe wawe Niwe cyuzuzo Imana iguhaye Ingabire y'igiciro Haza guhindukira umugisha Ibyishimo ndetse n'amahoro Haza guhindukira umugisha Ibyishimo ndetse n'amahoro avuga ati turatwikurura
ati turatwikurura kugira ngo abageni bacu tubahe uburenganzira bwo gukora imirimo kubera ko turi mu iterambere nta gihe cyo gutinda gihari. Ubwo rero reka nsabe babandi b'abanyagikari niba banyumva bihute cyane bazanye n'abagabo bakuru abagabo basheshe akanguhe iri mama yabo abakobwa bakiri bato n'abadamu nyinawe ni impamba yabo izi aganakomezange iyo maze abahungu banjye bagutwaze maze bagutwaze ahasigaye rero umwanya wadusabye rwose turawubemereye. Reka nk'uko umusangizi w'amagambo yabisabye dusabire umugisha kuri ubu butaka kandi dusabire abageni bacu. Murakoze. Data mwiza uri mu ijuru, urakoze. Izina ryawe ryarihimbazwe. Tugushimiye gahunda zabereye hano, waturinze urinda umukwe n'umugeni. Ubukwe bugiye gusoza neza kuruhimbarizwe. Uyu mwanya waduhaye wo gusabira imigisha uru rugo, ndakwinginze kuyi migisha utanga izabagereho kandi n'abanyakareba bose Uwiteka ubagirire neza, ubarebeshe amaso meza, kandi cyane cyane bataragusaba hamwe n'uyu muryango ujye tugusabye tukwinginga kugira ngo utubere umuyobozi w'urugo rwa Gisi na Nyiraminani. Ku iherezo tuzabane nawe mu ijuru. Banigira neza dusabe urugendo tugiye kujyamo ngo utubere umushoferi utujye imbere tukujye inyuma abasigaye usigaye nabo kugeza ubwo tujya guhura nabo tubisabye mu izina rya Yesu. Mutima wanjye mfite indirimbi ibihumbi narindi ijambo nshaka kuvuga usibye ni gushima. Twarawutegereje uyu munsi udasanzwe, ibyaramezi bibibi sinimese b'amasaha nabyo bihinduka iminota kugeza ku isogonda, none dore aho duhagaze mu bwiza bw'ibyiza. Iraragiye baba y'umwe rukundo ruratsinze, icyo gituma ubona tunezerewe kuguye umuryango mushya. Turirimbe tubyine intsinzi dushime rurema, mbese muraho bageni beza mukomeke amahoro basa. Biraragiye baba y'umwe rukundo ruratsinze, icyo gituma ubona tunezerewe kuguye umuryango mushya. Turirimbe tubyine intsinzi dushime rurema, mbese muraho bageni beza mukomeke amahoro basa. Abaye umwe uyu munsi ntibakiri babiri, ab'Imana yagize umwe ntihazagire ubatanya. Natwe tubifurije ibyiza bituruka ku Mana, urugo rw'icyitegererezo aho batuye. Biraragiye baba y'umwe rukundo ruratsinze, icyo gituma ubona tunezerewe kuguye umuryango mushya. Turirimbe tubyine intsinzi dushime rurema, mbese muraho bageni beza mukomeke amahoro.